Shalom, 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 ndagusuje cyane kandi nkwifurije umugisha w'Imana, Imana igwe umugisha muri Kristo Yesu. Nk'ibisanzwe ni Emmanuel tuyishime, turi kuri Ntabwoba TV, ni muri ya gahunda ya isengesho ry'umunsi. Ndagira ngo dufate uyu mwanya dusengere umunsi wacu, Imana y'amahoro igwe umugisha muri Kristo Yesu. Ndagukunda, ndagusengera, ndakuzirikana, nkwibuka iminsi yose kandi nkusabira konsensi. Ndabizi ko Imana itazabura kunyumvira. Ndabizi ko Imana itazabura gusohoza ibyo musabira kandi izabigukorera rwose vuba. Imana y'amahoro iguhe umugisha mwinshi. Ndagira ngo rero jyewe nawe dufatanye gusengera umunsi wacu, umunsi wanjye, umunsi wawe, tufate umwanya tuwusengere. Imana ihire umunsi wawe, Imana ihe umugisha umunsi wawe, Imana ihe amahirwe adasanzwe umunsi wawe. Uyu munsi wawe uwugiremo umugisha udasanzwe muri Kristo Yesu. Kamushimire wowe wakoze subscribe, wagize neza nshuti yanjye, Yesu aguhe umugisha mwinshi cyane. Hanyuma nawe utarakora subscribe, reka ngusabe kongera kureba checkinga, urebe neza ko wakoze subscribe, ukande kuri subscribe numara kandi uze gukanda kukazogera, kugira ngo tuze tujye tubana iminsi yose muri buri kintu cyose gishyizwe kuri Ntabwo Bativi. Ndagira ngo dufate umwanya dusome ijambo ry'Imana, turisengeremo, dusengere umunsi wacu uyu munsi. Ndumva ari umunsi w'amahirwe menshi, ndumva ari umunsi w'umugisha ukomeye cyane, ndumva ari umunsi w'ibyiza byinshi, ndumva ari umunsi wo kwakira, ndumva ari umunsi wo kuronka, ndumva ari umunsi wo gushaka ukabona, ndumva ari umunsi wo kugira icyo ugeraho mu izina rya Yesu. Ibiganza byawe byitegure, amaguru yawe yitegure, ibitekerezo bitegure kwakira ibintu byose Imana iri bukugirire muri uyu munsi. Hanyuma intambwe zawe uziboneze kandi zibe ziteguye kugira aho zijya, kugira aho zigera no ku byo zigeraho. Amaboko yawe nayo abe yiteguye kwakira umugisha utangwa n'Uwiteka. Reka dusome urwandiko rwandikiwe Abaheburayo ibice 8, umurongo wa 13, hanyuma dusengere muri iryo jambo Imana iduhaye ry'umunsi. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ubwo Uwiteka yavuze ati, isezerano rishya. Ibyo bigaragaza yuko yasajishije irya mbere, kandi igishaje kikaba gikuru kiba cyenda gushira. Amen. Tumva narisubiramo. Ubwo Uwiteka yavuze ati, isezerano rishya. Ibyo bigaragaza yuko yashajishije irya mbere, kandi igishaje kikaba gikuru kiba cyenda gushira. Amen. Ndagira ngo dusengere muri iri jambo. Jyewe nawe dufatanye dusengere muri iri jambo mu izina rya Yesu. Umvise ukuntu ijambo rivuze. Ubwo Uwiteka yavuze ati, isezerano rishya. Ibyo bigaragaza yuko yashajishije irya mbere, kandi igishaje kikaba gikuru kiba cyenda gushira. Amen. Ndashaka ko dusenga muri ubu buryo. Ubwo Uwiteka yavuze ngo isezerano rishya. Ayaya. Ubwo Imana ifite isezerano rishya yaguhaye, ubwo iryo ryaje gukuraho, ryashajishije icyari kikuriho, ubuzima wari urimo, urwego wari uriho, icyo witwa gacyo, byashajishijwe n'icyo Uwiteka yari akwise cyo umunsi w'isezerano rishya. Umunsi Imana w'isezerano rishya. Haleluya. Uwiteka akavuga ngo isezerano rishya, ndagusezeranije, nkugiriye ntya, nkuhaye iki, nkukoreye iki, isezerano rishya. Ibyo byari bivuze ko ashajishije irya mbere, umuvumo wari ufite, cya gisuzuguro cyari kikuriho, ya karanda yari kuriho, bya bitarakundaga byari iwawe, bya bintu byari bikuriho. Muri ibyo bihe, muri iyo situwasiyo, muri ako gahe, ubwo Uwiteka yakugezeho akaguha isezerano rishya, ibyo byari bivuze ko ashaje. Ndaneza rero mwana we, byari bivuze yuko ashajishije irya mbere, ryitwa icyo cyari kikuriho, ryitwa icyo cyakugizeho ububasha, ryitwa iryo sezerano rya mbere, ryitwa uwo muvumo wari uriho, ryitwa iryo karande yari kuriho, ryitwa icyo gikomere wari ufite.
ryitwa icyo gitambo watambwagaho buri munsi, ubuzima bwawe butanga, ubuzima bwawe busabwa, ubuzima bwawe busabirizwa n'abazimu, busabirizwa n'abapfumu, busabirizwa n'abakonikoni, busabirizwa n'abarozi. Iryo sezerano rya mbere ryari ririho bitera Uwiteka kuvuga ngo isezerano rishya nzakugirira ntya, nzakugirira gutya, nkugize gutya, n'Uwiteka nkuhaye ibi nkugejeje. Ibyo bintu Uwiteka yakubwiye byerekanye ko bisajishije, bikuyeho isezerano rya mbere ry'ibyari bikuriho byakugezeho ubasha, bikugizeho igihe, bikugizeho byamaze kukwigarurira. Ibyo byagukuweho, byashajishije, byashajishijwe kuri wowe n'isezerano rishya Uwiteka yaraguhaye. Icyo ni kimwe. Verse ya kabiri yavuze ngo kandi igishaje kikaba gikuru, kiba cyenda gushira. Iyo ikintu gishaje kikaba gikuru, kiba cyenda gushira. Iyo gishaje kandi gishaje kikaba gikuru, kiba cyenda gushira. Haleluya. Ndashaka kuvuga ku bintu bigusaziyeho, ndashaka kuvuga ku bintu bikubereyeho bikuru, ndashaka kuvuga ku bintu bikumaranye imyaka, ndashaka kuvuga ku bintu bimaze gukura ku buzima bwawe, bimaze ibihe abantu benshi babonye, bimaze igihe, bimaze imyaka abantu bose bahishuriwe, babashije kubona, ibi bitishira byagaragaye. Iyo abantu bakubona babikuziho, kandi nta wayoberwa ko wize ariko umaze imyaka cumi n'ingahe, nta kazi ufite, nta wayoberwa ko washatse urugo ariko ukaba ugize imyaka ingahe, nta kintu cy'iterambere kiraruzamo, nta wayoberwa yuko uwa washatse ariko ukaba umaze imyaka ingana ityo utararubyaramo. Icyo kintu rero Bibiliya iravuze ngo icyo kintu gishaje kikaba gikuru, kiba cyenda gushira mu izina rya Yesu. Ndanezerewe. Ndashaka kuvuga ku bintu byose byitwa isezerano rya mbere rikuweho n'isezerano rishya. Ndashaka kuvuga ku bintu byose bishaje bikaba bikuru ku buzima bwawe, biba bigiye gushira mu izina rya Yesu. Ibyo ni byo nshaka ko dusengeramo uyu munsi, bikuveho uyu munsi, ondoka bikuve ku buzima bwawe uyu munsi, bive ku magara yawe uyu munsi, birekure ubuzima bwawe uyu munsi, birekure amagara yawe uyu munsi, birekure urugo rwawe uyu munsi, birekure abana bawe. Ibyo bintu bibaye bikuru, ibyo bintu bishaje, ibyo bintu bishaje bigomba gushira mu izina rya Yesu. Ibyo bintu bishaje bigomba gushira mu izina rya Yesu. Gize ngo ugize iterambere, imodoka ihora ipfa, ipfa ku manywa igapfa nijoro, ipfa ku wa mbere igapfa ku wa gatatu, ipfa ku wa kane igapfa ku wa gatandatu. Ibyo bintu bikuru bishaje. Iyo ikintu kibaye gikuru kikaba gishaje, kiba cyenda gushira, niko Bibiliya ivuze. Ndagira ngo dusenge Imana mu izina rya Yesu. Dufate uyu mwanya dusengere ibintu byose bigusaziyeho, ibintu byose bimaze gukecura ku buzima bwawe, mbese ibintu byose bigufiteho imyaka myinshi bikumazeho ibihe. Uyu munsi Uwiteka ajyana izo nyuma zishaje muri pubeli, ajyana izo nyuma zishaje. Ibyo bintu tubigereranije n'inyuma zose zishaje zitagikoreshwa ziri mu pubeli, bya bindi abana birirwa bahigahiga batoraguriza bajyana ku biro, ku minzani. Ibyo bintu bishaje bigomba kurangira mu izina rya Yesu. Ibyo bintu bishaje, ibyo bintu bibaye bikuru, bikaba ikintu kibaye gikuru, iyo kintu gishaje kikaba gikuru, kiba kigiye gushira. Finally, uyu ni wo munsi wo gushira kwacyo mu izina rya Yesu. Ariko se, are you ready? Uriteguye muri Kristo Yesu? Uriteguye kwakira ibintu bishya? Uriteguye kwinjira mu isezerano rishya? Uriteguye ko hashajishijwe isezerano rya mbere? Uriteguye ko Uwiteka agiye kukugirira neza? Icyo kintu gishaje, icyo kintu kigukuriye, icyo kintu cyabaye gikuru kikaba gishaje, ubu uriteguye ko kigiye gushira mu izina rya Yesu? Niki cyatuma buri munsi wumva wiburayiminga uvuga ngo ndinde, ndiki ubu ngubu, nsobanuye iki muri urugo, nsobanuye iki muri ibi bintu, nsobanuye iki muri uyu muryango, nsobanuye iki mu bandi, ndigiki ubu ngubu, ndigiki nageze kuki, niki gituma nta mugisha ushobora kwinjira mu rugo rwanjye uciye mu biganza byanjye? Icyo kintu gikora
gikuze kikaba gishaje kigiye gushira mu izina rya Yesu. Uri umunyamugisha, ni umunyamuvumo, uri umunyamugisha, ni umunyamwaka, uri umunyamugisha ntabwo wavumwe, uri umunyamugisha ntabwo wakasiriwe, uri umunyamugisha nta muvumo ukuriho, uri umunyamugisha nta mwaka ufite. Ahubwo icyo kintu cyakuze, icyo kintu gishaje, icyo kintu kibaye gikuru kigiye kurangira mu izina rya Yesu. Icyo kintu gikuze ku buzima bwawe, kimaze imyaka n'imyaniko, gifite izina ry'ubukecuru, gifite izina ry'ubusaza, gifite izina ryo kugukura no gusaza ku buzima bwawe, Uwiteka aravuze ngo iyo ikintu kimaze kuba gikuru, iyo ikintu gishaje kikaba gikuru, kiba kigiye gushira. Ndashaka ko dusenga hejuru y'ibintu byose bimaze igihe ku buzima bwawe, hejuru y'ibintu byose byakugeza ububasha imyaka myinshi. Hejuru Uwiteka ubwo avuze ngo isezerano rishya, ibyo byerekanye ko ashajishije irya mbere, kandi ikintu gikuze gishaje kikaba gikuru kiba kigiye gushira mu izina rya Yesu. Ndashaka ko dusenga, ndashaka ko dufata uyu mwanya dusenga Imana mu izina rya Yesu. Icyo kintu cyose gishaje, icyo kintu cyose kigize igihe kirekire, icyo kintu cyose kigize imyaka myinshi, icyo kintu cyose kigize amezi menshi, icyo kintu cyose waburiye ifato, wahebeye urwaje, warakiriye, waragisase, waracyicaje, waracyoroshe, waragikarabije, waragisize, warakiryamishije, ibyo bintu maze igihe ubana nabyo, urarana nabyo, ugendana nabyo, urya biri kumwe nawe, mwicarana ku meza, bimaze igihe, ari igisuzuguriro kirambye ku buzima bwawe. Ikintu cyose gikuze gishaje kikaba gikuru kiba cyenda gushira, Imana igiye kugishyiraho gushira, Imana igiye kugishyiraho kurangira, Imana igiye kugishyiraho kuva mu buzima bwawe, Imana igiye kugishyiraho kuvaho mu izina rya Yesu Kristo. Ndashaka ko dusenga Imana mu izina rya Yesu. Imana ishajishije ibimenyerewe, Imana ishajishije ibimaze igihe, Imana ibikuyeho, kuko iyo bikuze bikaba, iyo bishaje bikaba bikuru, biba bigiye gushira. Uyu wari umunsi wo gushira kwabyo mu izina rya Yesu. Iyo ndwara nishira irishire, kuko ibaye inkuru ku buzima bwawe. Iyo ndwara nishira irishire, kuko ibaye inkuru ku buzima bwawe. Iyo ndwara nikuvemo mu izina rya Yesu. Umaranye nayo igihe kinini, uyigendana, uyumva mu mubiri wawe. Uko kutakira, uko kudafata, uko kutaronka, uko kutakumera nk'utafite blessings, udafite umugisha, ibyo bintu by'uko wagira ngo ntabwo waremewe umugisha, wagira ngo ibiganza byawe ntibyaremewe umugisha, wagira ngo ni wowe ahari waremewe amakuba, ni wowe ahari waremewe intambara, ni wowe ahari waremewe bitutse ahari, wagira ngo ni wowe waremewe kutagubwa neza, kudaseka, kutakira, kutaremerwa ibirori. Ibyo bintu byose ubwo bigize igihe kirekire ku buzima bwawe bingana gutyo, bibaye bikuru, birashaje, kandi ijambo riravuze ngo ubwo bimeze bityo bigiye gushira. Vuga ngo birashize, vuga ngo birashize mu izina rya Yesu. Uyu munsi ugira ikintu ukoraho, uyu munsi ugira ikintu ufata, uyu munsi ugira ikintu wakira, uyu munsi ugira ikimenyetso ubona, uyu munsi urebwe ijisho ryiza, uyu munsi ubwirwe ijambo ryiza, uyu munsi ushyirwa ahantu heza, uyu munsi ugambirwe ibintu byiza, uyu munsi wakire ibintu bidasanzwe, ubuzima bwawe bwakira impinduka, ubuzima bwawe bwakira impinduka, ubuzima bwawe bwakira igishya, ubuzima bwawe bwakira impinduka mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dufate uyu mwanya dusenge Imana, Imana iguhe umugisha, Imana iguhe amahoro, Imana ikwiteho, Imana ntikuburire ibyiza ukiriho. Fatanya nanjye dusengere umunsi wacu mu izina rya Yesu. Bwana sifiwe. Fatanya nanjye dusengere umunsi wacu, fatanya nanjye dusengere uyu munsi. Uyu munsi ni wawe, ni umugisha wawe. Abantu badafite uyu munsi utari uwabo ntibahari, wowe ubwo uhari, ubwo uriho, ubwo uhari, bawuguhaye, Imana yawuguhaye, ugomba kuba muri runezerewe, ugomba kuba muri uyu munsi, ukaba muriho wishimiye kubaho, kandi ufite impamvu yo kubaho. Dusenge Imana mu izina rya Yesu. Uyu munsi gusigira urwibutso maso y'Imana, kuko Uwiteka avuze ngo isezerano rishya, kandi ibyo bikaba bivuze yuko ashajishije irya mbere, ndetse bikaba bivuze ngo ikintu gishaje kikaba gikuru kiba kigiye gushira mu izina rya Yesu. Ibyo bintu birashize,
ibyo bintu bikuvuyeho, ibyo bintu bivuye mu buzima bwawe, ibyo bintu Imana irabiremye, Imana ibishyizeho, Imana ibyemeje ityo. Uyu munsi wawe hari ibintu bigiye kugushiraho, ibyo bintu bigiye gushira, ibyo bintu birashaje, ibyo bintu bibaye bikuru, bimaze imyaka n'imyaniko ku buzima bwawe, birarangiye. Dusenga Imana mu izina rya Yesu. Imana y'imbaraga nyinshi, Imana y'ubutware, Imana y'ubushobozi, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera, Imana itagira ikinanira. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimiye ko wavuze isezerano rishya. Ndagushimiye ko wavuze isezerano rishya. Iyaba tutari dufite isezerano rishya, iyaba tutari dufite imvugo yawe, iyaba tutari dufite icyo watuvuzeho, iyaba tutari dufite icyo wadusezeranije, twagombye kuba tubitse twicaye turyamye tugenda mu bwoba bw'amasezerano ya mbere. Ariko ubwo wavuze isezerano rishya, biravuze ngo washajishije irya mbere. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, nta mbaraga mbi n'imwe, imbaraga inetaraliza ubuzima bwe igomba kongera kuba iri ku buzima bwe. Ndasenze mu izina rya Yesu, imbaraga imutesha agaciro iva ku buzima bwe, kuko iyo ngiyo iravuze ngo ni isezerano rya mbere. Kandi Uwiteka avuze isezerano rishya, hari amasezerano ariho. Mu izina rya Yesu Kristo, ahora yibaza ngo ubundi kuyavuga ku Uwiteka byari bivuze iki ku buzima bwanjye? Byamvuye iki? Byamariye iki? Icyo Uwiteka yavuze cyambayeho, icyo Uwiteka yavuze cyasohoye ni ikihe? Ayo magambo nyakuye ku rurimi rwe, ayo magambo nyakuye mu kanwa ke, ayo magambo nyakuye mu mutima we, ayo magambo nyakuye mu bitekerezo bye. Nagomba celebrating ijambo ryose Imana yavuze, kuko isezerano rya kera rirashiriye, isezerano rya kera rirashize, isezerano rya kera ryarashajishijwe. Imbaraga z'Imana zikomeye zishajisha ibyo bintu byari bigize igihe ku buzima bwe. Mu izina rya Yesu, ahora yiganyira, ahora yibaza. Twaravuganye n'Imana ejo hashize, mezi ushize, ukwezi gushize, amezi atatu ashize, amezi ane. Kandi ayo magambo, ayo masezerano ni amasezerano mashya asimbura ibyari bindiho. Uwiteka avuga ko ibyo bintu bitazongera kuboneka, bitazongera kugaragara ku buzima bwanjye. None nibyo bisa n'ibyanyokamye. Ndakubita imbaraga zigize ikimata ku buzima bwe, zigize sumaku ku buzima bwe, mu izina rya Yesu Kristo. Zanze ku Uwiteka, zanze ku isezerano ry'Uwiteka ribona umwanya ku buzima bwe. Ndakubita imbaraga zose zashaje, imbaraga zose z'igihe gishize, imbaraga zose z'igihe cya kera zafashe ubuzima bwe zikabigundira, mu izina rya Yesu Kristo. Ndagukubita wambaraga buweva mu buzima bwe, mu izina rya Yesu Kristo. Wavuze neza yuko nubwo abonye diporome nta kizamumarira, wasisiye kera arangiza kwiga primeri, uravuga uti nazaharenga, ariko aharenze uravuga ngo nazarenga turonko, uravuga ngo nazaharenga, araharenga. Ageze segonderi uravuga ngo nazaharenga segonderi, ararangiza uravuga ati ariko ntago azanyiga na kaminuza arayikurangiranye. None uravuga uti ndayigundira diporome nta kizamumarira, nawe azayitunga nk'urundi rupapuro rwose, azayitunga nka mituweli, azayitunga nk'irangamuntu, azayitunga nk'irangimaze. Ndakubita imbaraga zose z'umwijima z'isezerano rya kera Uwiteka yashajishije. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, ndashaka kuvuga ngo Uwiteka yavuze isezerano rishya, kandi ibyo biravuze ngo Uwiteka yashajishije irya mbere. Wambaraga mbiwe mu gisekuru, wambaraga mbiwe mu mwuka w'abantu b'abakuru. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, ndakwirukanisha imbaraga z'isezerano rishya. Amina. Ndakwirukanisha imbaraga z'isezerano rishya mu izina rya Yesu Kristo. Tuje guhangana nawe, wambaraga witinze ku buzima bwe, wambaraga wigize igihe kirekire ku buzima bwe. Ufite ibyo wavuze, kandi nawe yarebye abona harebye biri kumubaho. Bwubashye iryo jambo bamuvuzeho by'umuvumo, iryo jambo ridafite ubuzima, ijambo rimeze nk'umutego, ijambo rimeze nk'umuvumo. Ndakubita izo mbaraga zose z'umwijima mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka nyiri imbaraga, Uwiteka nyiri ububasha, Uwiteka nyiri ubushobozi, ndasenyesha imbaraga ry'isezerano rishya, imbaraga z'isezerano rishya zikubita imbaraga z'isezerano rya kera, kuko Uwiteka yavuze ngo isezerano rishya, ibyo bigaragaza ko ashajishije irya mbere. Ndagushimiye mwami. Kura kuri topi izo mbaraga zishaje, kura kuri topi izo mbaraga zo muri analoge. Turi muri digitali, turi muri Kristo Yesu. Twavuye tuvuka, twavuye twavutse, twavuye twema, twakuriye, twavutse twema. Ndakubita izo mbaraga z'umwijima zose zagiye zinetarariza umugisha wa mwene Data. Imbaraga z'Imana zikomeye, ndasenze ngo Uwiteka asohoze isezerano rye rishya, amanura ibyapa by'amasezerano ya mbere, amanura ibyapa by'amasezerano ya kera, amanura ibyapa by'amasezerano y'ibisekuru, amanura ibyapa by'amasezerano y'abakuru. Ndakubita hasi izo mbaraga zose z'umwijima, zisa n'izisabiriza umuntu mu mwuka iwabo, zisa n'izisabiriza umuntu mu maraso iwabo. Ndakubita hasi izo mbaraga z'umwijima zo mu isezerano rya mbere, kandi Uwiteka ubwo yashajishije
isezerano rya mbere. Ibyo biravuze ngo hejuru cyane hagiye gusohora isezerano rishya mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze muri uyu mwanya ugira kabiri imbaraga z'Imana zikomeye za Uwiteka yavuze ngo iyo ikintu kimaze gukura, iyo ikintu gishaje kikaba gikuru kiba cyenda gushira, ndashiririza imbaraga zose z'umwijima zimugize igihe kinini, zimugize igihe kirekire mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka nyiri imbaraga, Uwiteka nyiri ububasha, Uwiteka Jehova, ndasenze mu izina rya Yesu iyo ikintu gishaje kikaba gikuru. Ndashaka kuvuga kuri ibintu byose bishaje ku buzima bwe, ndashaka kuvuga ibintu byose bimaze imyaka ku buzima bwe mu izina rya Yesu Kristo. Yewe kintu cyafashe umugisha we, yewe kintu cyafashe umugisha we, yewe kintu cyafashe fefa ye, yewe kintu cyafashe igikundiro cye, yewe kintu cyafashe ubwiza bwe, yewe kintu cyafashe amahirwe ye, yewe kintu cyafashe umugisha we mu izina rya Yesu Kristo. Ndagukubitisha imbaraga z'umusaraba, ndagukubitisha imbaraga z'isezerano rishya mu izina rya Yesu Kristo. Ntabwo tukiri abantu ba kera, ntiturukiri abantu mwari muzi, turi ibyaremwe bishya muri Kristo Yesu, turi abana b'Imana. Ndasenze mu izina rya Yesu, va kuri we wayobye inzira, iyi si yo nzira, uyu si wo mudugudu, va ku buzima bwe. Wayobye inzira, wayobeye ku mwana w'Imana ufite isezerano rishya, kandi iri sezerano rishya ryazanywe no gushajisha isezerano rya mbere. Kandi wowe umaze igihe wari waratuye, wari waricaye, ufite ibyicaro, warasagambye, uvuga ngo ntawe uzajya, noneho uragiye. Amina. Imbaraga z'Imana zikomeye, kuko iyo ikintu gishaje kikaba gikuru kiba cyenda gushira. Iri banga turarimenye, urashaje. Iri banga turarimenye, umaze kuba gikuru. Iri banga turarimenye, ugiye gushira mu izina rya Yesu Kristo. Iyi myaka umaze, ibi bimaze ku buzima bwe, ataronka, atakira, adafata, atavugishwa neza, atarebwa neza, ndagucecekesheje, urashaje, umaze kuba gikuru, urashize rero. Nawe nasingire niyakire mu izina rya Yesu Kristo umugisha Uwiteka muha. Niyakire umugisha Imana imuhaye. Haleluya. Niyakire umugisha Imana imuhaye mu izina rya Yesu. Imana ishimwe ko ikintu cyose gishaje, ikintu cyose gikuze ku buzima bwe, kigize imyaka myinshi, cyaramwifatiye, cyaramwigaruriye, cyaramubitsemo ubwoba, kivuga ko ntaho cyenda kujya, ndasenze mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi kigomba kumuha inzira, kigomba kumuha umwanya, kigomba kumuha agahenge, akamira uducandwa, akamira utuzi, agashyitsa umutima mu nda, akagira agaca akaboge, akicara akaruhukaho gatoya. Dore mu mumeterari igihe kinini, mubabaje igihe kinini, mumugoye igihe kinini, ariko twabimenye, mwacitse intege, mwarashaje, mumaze kuba bikuru, mugiye gushira. Ndasenze mu izina rya Yesu. Imyaka irabamaze, imyaka ibashiriye, imyaka irabarangije, mugize igihe cyo ku buzima bwe kinini. Niyo mpamvu tutari wakundira uyu munsi ngo muwurenze. Izere nshuti yange turi kumwe, izere uyu munsi ntabwo bigomba kurenza mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka ashyizeho itegeko rye, iyo ikintu kimaze gusaza kikaba gikuru kiba cyenda gushira, turabinogonoye mu izina rya Yesu, turabihorahoje mu izina rya Yesu. Yemwe bintu mugize igihe kirekire ku buzima bwe, mukaba mushaje, mumaze kuba bikuru, mugiye gushira, ndabanogonoye, ndabahorahoje mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka abarangirishe isezerano rye rishya mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi ntimuwurenza, uyu munsi ntimuwumara, uyu munsi ntimuguma mu kibanza cy'ubuzima bwe, uyu munsi ntimuguma ku buzima bwe. Ndabacecekesheje, ndabashajishije, ndabamaze, mugomba gushira mu izina rya Yesu Kristo, kuko iri ari ijambo ry'Imana ryihame ridakuka. Uwiteka niko abigenje, kuko avuze ko isezerano rishya rishajishije irya mbere. Turagushimiye Mana yacu, turaguhimbaje ko wera. Twavuganaga n'ibi bintu bikuze, twavuganaga n'ibi bintu bimaze gukura. Ikintu cyose kimaze kuba gikuru tuvuganye nacyo, tugihaye itegeko, twishingikirije isezerano rishya. Turavuze ngo ubwo mushaje mukaba bakuru, mugiye gushira. Ibi twabimenye, twari twaratindijwe no kubimenya, twari twaratindijwe no kutabimenya, ariko uyu munsi turabimenye. Ubwo tubimenye, dushyizeho iherezo, turabisogose, tubiteye inkota.
kuko byamaze gucika intege bishaje bimaze kuba bikuru turabirangije turabinogonoye turabihorahoje mu izina rya Yesu turatambutse tubyikuyemo tubaye ubuzima bitarimo mu izina rya Yesu Kristo tubaye ubuzima bushya tubaye ubuzima bw'isezerano rishya mu izina rya Yesu Kristo cy'Uwiteka tuvugaho nicyo tugiye kuba cyo cy'Uwiteka tugize cyo nicyo tubaye cyo uko Uwiteka tuvuga niko tugiye kumera Uwiteka himbazwe Uwiteka shyirwe hejuru Uwiteka ahabwe icyubahiro izina ry'Imana yacu nishyirwe hejuru uyu munsi ni umunsi w'isezerano rishya kandi iryo sezerano ubwo rigiye gusohora rihabwa umwanya n'isezerano rya mbere ubwo iri sezerano rishya rishajishije irya mbere nuko rero uyu munsi ubwo hari ibintu bishaje byabaye bikuru twakiriye imitavu twakiriye ibintu bitoya twakiriye imigisha mishya turakiriye imigisha mishya ibishaje bive mu buzima bwacu twakiriye imigisha mishya iby'abantu batumenyereye bituveho turakiriye imigisha mishya iby'abantu bamaze kwakira ko ari ibyacu twibera twibaniye twibanire ibyo turabyanze turabisuzuguye turabinetaranije turabihunze tubyimye umwanya tubikoye mu buzima bwacu twakiriye imigisha mishya mu izina rya Yesu Kristo imigisha mishya mu izina rya Yesu Kristo kuko Uwiteka aduhaye isezerano rishya ngo ashajishe irya mbere izina ry'Imana yacu nirihimbazwe Uwiteka ahire ingendo zacu Uwiteka ahire imirimo yacu Uwiteka ahire amaboko yacu icyo dukora cyose kitubere cyiza Uwiteka ahire ibitekerezo byacu Uwiteka ahire imishinga yacu Uwiteka ahire serivisi zose twifuza muri uyu munsi utubere mwiza iyo karande tuvuyeho nidusinyisha badusinyire ibyo bintu bishaje bituvuyeho twabonogwaho uruhu rushaje ariko mana twari dufite uruhu rushaje twari dufite ibidusaziyeho imyenda ishaje bihe birebire tubasenze mu izina rya Yesu wambaraga mbiwe ushaje watumye ubwiza n'igikundiro kitaboneka nkukuyeho ndakwanuye nkukuyeho ku buzima bwe ndavaho urashaje ubaye gikuru ubwo bimeze bityo urashize imbaraga z'Imana zikomeye ziduhaye igikundiro gishya ziduhaye ubwiza bushya ziduhaye inzira nshya Uwiteka aremye isezerano rishya ngo ashajishe irya mbere turagushimiye kubikoze Jehova izina ryawe nirihimbazwe uyu munsi ni mwiza uyu munsi ni uw'amahoro uyu munsi ni uw'umugisha uyu munsi ni uw'ihirwe uyu munsi ni uw'igitangaza ni umunsi wo kwakira ni umunsi wo kubona ni umunsi wo kuvuga bigakunda izina ry'Imana yacu nirishimwe izina ry'Imana yacu nirihimbazwe ku Uwiteka akoze ibikomeye natwe turamushimye natwe turamunezerewe ahimbazwe ku bwa byose akoze kandi turabyakiriye muri uyu munsi nyine turabyakiriye muri uyu munsi nyine turabifashe bibaye byacu Uwiteka adukoreye ibikomeye natwe turishimye izina ry'Imana yacu nirihimbazwe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen Imana iguha umugisha Imana iguha amahoro Imana ikwiteho Imana ikurambure amaboko uyu munsi ikintu cyose cyari kigufiteho ubasha bw'igihe kirekire cyamaze gusaza ntiwongere kugitinya cyabaye gikuru ntiwongere guhabuka kirashize mu izina rya Yesu Uwiteka aguha amahoro akurinde kandi akwiteho Uwiteka ahe imirimo yawe umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen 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 amen.